Rata urebye honest, kabwira yabarinde kabwira ikomeye. Ni Esther. Shani Hakuze njyewe. Amacengo yakinye Esther. Urabizi. Ariko hey! Man, njye hari igihe nagezeho kugira ngo bati Mana. Mbese icyo gihe Esther nabwo yari mpana vuba nigendere. Niwe mukino wiwe, bro. Gira ku ruhande. Niwe mukino wiwe. Nyamara Ahubwo noneho mva nkubwire, noneho ngiye no gukundana na Nzovu. Ko yamamagaye, ariko Nzovu ari ikintu kimushimisha. Menya cya kintu kimushimisha. Namwe kirabashimisha. Uzabaze. Ariko ibaze ko iyo yacunze usinziriye akantu ubwinyabye. Ntanjye narumiwe aba bantu. Jewe ibyo. Deni, Yes. ubona ubuzima urimo cyangwa imikorere yawe Yego. wayiraga uwawe, kuba witwa Nyamuhorobya Kabyeri, Nyamutunarika Kabuno, Nyamwanika Umwatata, akanwa gatuma itabi, uri kirenge kitagaye inkweto, ukaba nyamwobo unyurwa bigoye, Ibyo nyamwisaranga mu rubyiniro, nyamurara Amaroji. Byose, ibyo byose ni nyamurara ibyanjye. Amaroji, Ibyo byose ni ibyanjye. nyamudatinya amarondo, mudasiba ibibando. Hari abanyishyura neza, Baye Kabwera. hari abandebesha indege, Baye Kabwera. hari n'abambwejaguza. Baye Kabwera. Mudasiba amaroji. Apana, ntabyo nzi. Umuntu asiba amarogi. Akora muri lodge. Udasiba amarogi. Okay, mudatinya amarondo. Ijoro. Eh. Ijoro. Ijoro ryo turarirara, bro. Aha, ubwo amazina yawe ni kugenda nyagwaho. Ahubwo ni njye muntu kera wakundaga ijoro mu Uretse buzima. nyine, uretse Azi ko ngenda iyo ndyamye na saa 3, umva, Urabyuka ukagenda. uburiri burandya, ngatanya nkishimagura. Man, reka nkubwize ukuri. Umva Ubwo tumaze kubona abiri, dusanze uri Nyamurobya Kabyeri, uri mudatinya amarondo, nako na nyamudasiba amarogi nayo twasanze hari ukuntu uri kugwaho uburyo warisetsemo, sibyo? Okay, dukomeze noneho. Nyamwanika Umwatata. Ubwo mbere yari Nyamuhorobya Kabyeri, yari Nyamurara Amajoro, yari Mutaga y'inkweto. Mutaga y'inkweto. Cya cyakora. Nyamwunyurwa bigoye. Nani wa ntabwo naryamaga. Wayanywa ndi umunyerondo. Uretse bataka mbaha amazina wenda mpana vuba ngende nabize ngarame iriya. Nabize ngarame. Amazina se ko numva yose atari meza? Uyu ariko birashoboka ko atari meza, ariko afite igisobanuro. Mpana vuba ngende, irindi ni bize ngarame. Ese urafata irihe? Njyewe amazina yari ayanjye bwa mbere yose. Yose, mpana vuba ngende nabize ngarame, intama Ngo ndayigura rero. Nabize ngarame. Bize ngarame. Bize ngarame. Iryawe tuguhiriye, Imana. Njye nsubire. Mpana vuba ngende cyangwa se bize ngarame. Reka tubasuhuze nanone, abakunzi ba Pastor Manase, abakunzi ba Esther ndetse na Denise mukuru we. Amaze kuba umuntu wacu rwose, ubu twarakwakiriye. Arya tugushyira mu nturi, uri umuhirimbiri. Ni umuhirimbiri, ni umuhirimbiri. Tugushyira mu ki? Ibyo byose se? Hari umuhirimbiri n'inturi. Hanyuma uri mukuru wa Esther? Yego. Ese ubona no mu bwenge uri mukuru we, cyangwa mu bwenge yarakurenzeho? Reka reka, ntabwo yandengaho. Ntabwo akurenga? Coco. Ubwo Ubwo njyewe njyewe wandenganya ubwenge nawe, ubwo iyo urifata ukanganya ubwenge nanjye. Hey, ufite ubuhe se? Mbwiza ukuri, ahubwo ko nganya nawe ubwenge. Ahubwo se ubwo mufite mwese ko mbona rubajyana ahantu hamwe? Reka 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 reka. Hamwe. Ahubwo Heza. niba na Esther yazibukiriye avuze ati Nzovu ndamuretse, amureka amuretse. Nzovu ntararyamana na Esther kuva batandukana. Bahuzwa n'akazi. Kandi yari ari kwihakana, yabyemeye. Wowe se ntabwo wabivuze ubundi? Oya, njyewe Ni hano Nzovu. gusa se? Oya, njyewe Nzovu ko yamamagaye, ariko Nzovu ari ikintu kimushimisha. Menya cya kintu kimushimisha. Namwe kirabashimisha. Uzabaze. Ariko ibaze ko iyo yacunze usinziriye akantu ubwinyabye. Ntanjye narumiwe aba bantu. Jewe ibyo bintu nta munsi Mana, nzabyemera. turi mu rugo. Njye ntabwo bya, reka reka reka, njyewe nakubwiye ngo muzamare kuri Ahubwo MTN mugire ngo nibyo kwibaza nti amafaranga ubigize nibyo niza no kubibaza, ndavuga ngo ntabwo bizabateranya. Nande? Biduteranye biki? Ahubwo noneho mva nkubwire, noneho ngiye no gukundana na Nzovu. Shana, ukuri kw'Imana. Bya nyabyo noneho. Shana ukuri Umugambi kw'Imana. mfite ko tuwuzi kuri Nzovu. Oya, Wowe se? Oya, njyewe bakundanye, Ni uwo izi impamvu. kubakunda. Njyewe bakundanye nashima Imana, kuko Nzovu ni umuntu mfuhira cyane. Wenda mvuga ati ndi kumwe na mukuru wanjye, tukajya dusohoka bari kumwe nanjye ndi kumwe nda n'uwanjye, ewana byaba ari fresh, ni ukuri kw'Imana. Hanyuma se ratiyo mwicaye mukibaza ko mwese bene runaka, hari comment nabonye bati: "Rero umubyeyi wanyu ararumbije." Sister, ujya ubisoma? Ngararombeje. Ati: "Umubyeyi wababyaye ararumbije rwose." Abantu se kuko bavuga ibyo bashaka. Ariko nanone nta nduru ivugira ubusa ku musozi. Deni, Yes. ubona ubuzima urimo cyangwa imikorere yawe Yego. wayiraga uwawe? Kugeza atayimuraga. Ni wowe mbajije. Yeah. Arasuka rega. Eh? Arasuka n'ibintu by'inzara. Wenyine ndavuga okay, tuvane gusuka. Kuba witwa Nyamuhorobya Kabyeri, Nyamutunarika Kabuno, Nyamwanika Umwatata, akanwa gatuma itabi, uri kirenge kitagaye inkweto, ukaba nyamwobo unyurwa bigoye, Nkawe. Nyamuresaresa umubyimba aho uruse Koko barahunga, mwana yanjye. Ibyo byose. Nyamwisaranga mu rubyiniro, Nyamurara Amaroji. Byose, ibyo byose ni Nyamurara ibyanjye. Amaroji, Ibyo byose ni ibyanjye. Nyamudatinya amarondo, Mudasiba ibibando. Cya, ibyo ngibyo Okay, ibyo ni ibihe rero? Nta na kimwe birimo Reka muri ibyo bintu. mbitangire. Oya, muri icyaha. ibintu ntabwo ibyo. Ese rati uko umuzi utari iyi minwa, uko umuzi mu byo navuze, iki cyaba ari ikihe? Ni Nyamuhorobya Kabyeri. Byonyine? Aho ngaho. Nyesa Nyamutunarika amabondo. Sha, wapi rega, wapi. Okay, kirenge kitagaye inkweto. Oya. Niba ziriya nkweto zo kwa Nzovu yarazamuye. Reka, ntabwo inkweto Cyane za Nzovu Nyamuhorobya Kabyeri ntabwo rwose. inkweto za Nzovu Njyewe n'ubu mu gitondo nazitumye. nzi ko atari buze mwaka kazi, ahubwo njye namutinya. Deni, urandeba. Okay, ntacyo. Mudasiba amaroji. Apana, ntabyo nzi. Umuntu asiba amarogi. Akora muri lodge. Udasiba amarogi. Ava hehe? Okay, mudatinya amarondo. Ijoro. Ijoro. Ijoro ryo turarirara, bro. Aha, ubwo amazina yawe ndi kugenda nyagwaho. Ahubwo ninjye muntu kera wakundaga ijoro mu Uretse buzima. nyine, uretse Azi ko ngenda iyo ndyamye na saa 3, umva, Urabyuka ukagenda. uburiri burandya, natanya nkishimagura. Man, reka nkubwize ukuri. Umva Ubwo tumaze kubona abiri, dusanze uri Nyamurobya Kabyeri, uri Mudatinya Amarondo, nako na Nyamudasiba Amarogi nayo twasanze hari ukuntu uri kugwaho ku buryo warisetsemo, sibyo? Okay, dukomeze noneho. Nyamwanika Umwatata. Kwani kumwatata ubwo. Kwambara ibintu by'impenure. Koko, reka Keretse iyo tugiye iyo agiye ku mazi. Nk'ejo twagiye ku mazi. Ehe. Aho nta kibazo no Tugiye kwabiri. koga. Nawe se Nyamwobo unyurwa bigoye? Nyamwobo unyurwa bigoye? Ubwo biba bivuze iki? Nyine kuguhamya bakakumvisha, bakagutera umurengwe, bipfa koroha. Kantera umurengwe? Mm. Abaye nka data, reka reka. Ese mu nsobanuye Nyamwobo unyurwa bigoye icyo ari cyo? Nyamurwa, Nyamurwa. Nta nubwo azi kubivuga. Nyamwobo unyurwa bigoye. Unyurwa bigoye nyine ni umuntu utagira ute, utanyurwa. Ni umuntu utanyurwa. Urugero nk'ejo bundi uriya mwambaro wambaye waragukwiriye? Kwa Nzovu? Oya. Wapi pe. Ha, uri Nyamwobo unyurwa bigoye nyine. Wapi. Nawe se kirenge kitagaye inkweto? Ikirenge kitagaye inkweto? Oya, ntabwo inkweto Buri zose. umuntu aje yifitiye atya, wavuga ngo Ntabwo inkweto zose, ariko umuntu azigeramo ibirenge. Nyine upfa kwambara Reka reka. ukazikuramo Reka. kwambaye. Reka reka, apana. Ntabwo ari byo. Reka Nabyo nacyo wapi. miliki resiteri. Ese muri ayo mazina wowe iriyawe ni irihe? Nyamuhoro by'akabyeri ni Sha, ibyawe. njyewe ibyo byari ibya kera. Uretse byari. kuri ubu uri Nyamuhoro. Oya, uretse, oya, n'inzoga banza n'uyu nguyu tuba ntabwo nkunda inzoga njyewe, mana. Ejo bundi warambwiye ngo wabuze uko uza kubera ko wasinze. Oya. Rimwe na rimwe hari igihe anyuzamo ngo akanywa fanta. Sha, ntabwo njye muza. nzikunda. Okay, ntabwo ari Ahubwo Nyamuhoro. mbere yari Nyamuhoro by'akabyeri, yari Nyamurara amajoro, yari Mutaga y'inkweto. Mutaga y'inkweto. Cya, cyakora. Nyamuhoro unyurwa bigoye. Nawe niba ntabwo naryamaga, wayanywa ndi umunyero. Uretse wari Nyamuhoro by'akabyeri, ukaba Nyamwobo unyurwa bigoye, kirenge kitagaye inkweto, Cyane. Kanwa gatuma itabi. Itabi wapi. Itabi ntiritarabe. Oya. Ryara, nani? Nibyo byo kwambara ubusa wapi. Okay. Ubwo rero ariko Hanyuma mwebwe ubwanyu, Yego. ninde ugira undi inama? Ni njyewe uyimugira. Ese nibyo? Esther, sari igihe nkugira inama, sari igihe nkugira inama, oya, bivuga. Nyine hari igihe uyinjiye. Nk'uko nanjye wayimbwira. Ajya kugira inama. Hanyuma se iby'uko wavuye kwa muzehe Nzovu ukarwara ama infection, buriya wari mumubwiraga ngo ari bugushime, cyangwa ubundi wari ugiye umuciye inyuma, wari umukwepye, ntabwo yari azi aho ugiye? Kuki waje rikagucika ukarivuga? Njyewe ibyo ntabyo navuze, ntabwo ibyo bintu Mbese ubwo uzabyemera. n'umuvandimwe wawe kuki yaje akakubeshyera se niba ari ibyo? Yego nyine, nuko yagize nyine ubwo. Ese Simbizi. kuki ubeshyera umuntu? Yarambeshyeye. Njyewe nabwiye Nzovu, ndamubwira ati: "Biriya bihambiro wamutayemo, kuki watumye undi mwana arwara?" Wako wari ubizi? Yari arwaye nyine akamureka. Njyewe naje ndabikubwira ngo Ah, gasha. njyewe naje ndabikubwira, ndakubwira ngo njyewe ngo naryamanye ngo na Nzovu. Kandi mwarakoreye. Njyewe Yego rero. njyewe ndabikubwira n'umunwa wanjye, ariko ubundi warasaze cyane. Bavandimwe. Ntabyo nicyo ngiye mubwira. Okay, Ahubwo turirimbe. Hari indirimbo tuya twakiriza abantu bashya Ni nkamwe. Kabwera. Yitwa Mbaye Kabwera, sibyo? Ishusho yanjye sinyaga. Mwibonye mukiza ngo Mbaye Kabwera, sibyo? Niyo nikwikiza gusa. Ubwo murye mukiza Mbaye Kabwera. Ese urayizi kumurusha? Njyewe Urayifasha? Ndirimbo yarananiye. Oya, ndabafasha nyine. Ariko Sibyo? ndayiririmbira uyu. Murye mukiza Mbaye Kabwera, ndababwira ntacyo ninjye muri kuririmbira ahubwo. Umva manasi. Njyewe. Ratara ngo nitwe ba Kabwera. Oya, kandi ngo ririmba nyimbyikirize. Ngo ishuka yanjye si ni ishuka yanjye sinyita ngo yidutangirize, ngo yidutangirize. Ishuka yanjye n'igitenge, Mbaye Kabwera. Niyo ngiyo tuyikurikiza noneho. Ishuka yanjye sinyitaye, Mbaye Sinyitaye. Kabwera. Ngo hapfa ntere njyewe murajya mwikiriza. Ishuka yanjye n'igitenge. Iyo niyo ndirimbo ngo y'abakiriya. Twagiye twakiriza abantu bose baje hano. Kabwera. Ishuka yanjye n'igitenge, Mbaye Kabwera. Mukize mwana urimwe. Kabwera, mbega indirimbo! Uyu ni indirimbo isanzwe ariko. Mana, ntabwo turi Ufite Kabwera. telefone rero, ufite umurongo unyibutsa. Mbabara ubwo iyo ndirimbo niyo mwakiriza abashyitsi. Ubu kuvuga ngo iki ibyima. Ni isanzwe, tuganire ngaho. Ishuka yanjye n'igitenge. Mbaye Rimba. Kabwera. Mu nzu yakumba kamwe. Mbaye Kabwera. Ubuzima simbushaka. Mbaye Kabwera. Mungiri inama ntahe simbe Kabwera. Kabwera. Akantu kose kazamo noneho: mungire inama ntahe simbe Kabwera. Wabyumvise? Tugiye kugeza noneho Mbaye Kabwera kwa kundi. Hari abanyishyura neza, mbaye mungirize se. Hari abanyishyura neza, nimba ariko wumve. Hari abanyishyura neza. Mbaye Kabwera. Hari abandebesha indege. Mbaye Kabwera. Hari n'abambwejaguza. Mbaye Kabwera. Hari abanyishyura neza. Mbaye Kabwera. Hari abandebesha indege. Mbaye Kabwera. Hari n'abambwejaguza. Mbaye Kabwera. Urekere. Ayiwe. Ese twagiye wowe, ndakunze ukunda gusohoka, sibyo? Imijyi yose sinyitangwa. Teka ari nka mbere mano. Oya nyine, nta kibazo, tuvuge muri make tugiye muri rwa buzima bwa kera. Imijyi yose sinyitangwa. Hakoze ko muri iyi minsi ndi umugeni. Ririmba ariko. Iki ndirimba ngo ukize. Nyine turi kuririmba Imijyi yose. Imijyi yose niho tugeze ubu. Ngo imijyi yose sinyitangwa, Mbaye ka Kabwe mu gitondo ku Gisenyi. Mbaye Kabwera. Ejo bundi ku Kibuye. Mbaye Nari ngiye mu kazi gahambira. Ejo bundi ni Musanze. Mbaye Kabwera. Rero nagiye mu kazi mani. Gato urebye honest, Kabwera yabarinde, Kabwera ikomeye. Ni Esther. Shani Hakuze njyewe. Amacengo ya Kinyesta. Urabizi? Ariko mani, njye hari igihe nagezeho. Ureba. Esther, ndumva twarabanaga nyine, nawe naratandukanye n'umugabo tubana. Harya nawe washatseho? Cyane, imyaka myinshi. Washatse, honest arashaka ubwo. Njye yansanze mu rushako. Ugifite urugo. Yego. Utaraba Nashatse Kabwera. njye nashatse 2016. Igira hirya bisanzwe. Yes. Ese arashaka ryari we? Esther yashatse nyuma uko yashatse sinari nanabyaye na Sade ari mukuru ra. Ufite ukwite popura wowe. Yego. Birangira bituze ikamba nawe. Ngo amacenga ye ni ayahe se? Birangira byanze, uri kumva? Amacenga, man. Nyine umuntu wese duhita duhurira muri ghetto, uri kumva? Ariko njye ghetto nayisanzemo Esther. Yafashe gato usenya urugo, wamusanga yari wowe? Namusanze nyine, aranyakira nyine, nanjye byari byabaye irabu nyine. Ari uruzungu. Ubwo nyine ari kumwe n'abandi ba bebe b'inshuti ye, twabayibanyemo turi bane, tumarana nk'amezi 7 utarasurana n'umugabo. Komeza. Ubwo nyine ebana baranyakira, uzi kugira ngo nza geto kwishyura inzu. Nararebaga ngo bati: "Mana yanjye, amafaranga ko narimenye Mbese kuba ntabwo mu uzi nzu ukuntu bambwiye. natishyura." Bari abakobwa barambwiye tumva sha mama Rone, wivanemo ikintu cy'ikiroko. Okay, rero mbwira. Ubu uje muri Ugeze ghetto. muri geto kwa Esther, mbwira ubuzima bwa geto wari umusanzemo. Yari mubi nk'inzara? Nyine mva nkubwire, ni abantu batatekaga. Barya muri Urikumva? resitora nyine. Buri wese arimenyaga, wumva nahise ngwa mvuye mu kiryo nyine naradamaraye. Noneho ngiye kumva numva nawe ngo ukwezi uzishyura inzu, ntazi ngo bazakura he. Abarabikubwiye? Yes, ntazi ngo bazakura he. Noneho Ndetse ubana n'umugabo? Esther Mwari mu nzu yanyu? Oya, ariko jye sinishyuraga, twabaga Wari no mu waradamaraye? nzu nini, hirya y'itanu nini ya Rutarama. Ki? Uri kumva? Noneho ndebaga ibihumbi, noneho bishyuraga burya nangahe? 7000. Buri muntu 6500. Ibaza amafaranga yaranzonze, nkagenda ngira ngo bati: "Mana yanjye, Mbese icyo gihe Esther nzishyura inzu." nabwo yari mpana vuba nigendere? Niwe mukino wiwe, bro. Ugira ku ruhande. Niwe mukino wiwe. Nyamara ageze kutwihishamo. Noneho- Ari mu myaka ingahe ishize? Hari Mu myaka ingahe n'umwaka ishize? se urimo? 2023. Ese burya rero yatangiye umurimo? Mama sa bibiri na kangahe? Njyewe ngiye nandukana na Pasadi tukiba hano hepfo, uri kumva neza? Naje 2023 uri kurangira ku itariki 10, umwaka ugiye kurangira ahubwo. None se papa na tumana igihe kimwe dutandukanye? Mwebwe mwatandukanye gicuruza hahandi 2020. Wapi, ubitekereze Nyikorera hariya neza. hepfo. Ahubwo wowe waje muri geto, ndakubwira ngo icyo gihe bashaka kukuzana henga impuhwe ngo tujye twishyura inzu, ngo tujye Ese tugucumbikiye. uzi ibintu yankoreye? Nanjye ndeba ukuntu nanjye abakobwa banjye bamfashe bwa mbere, barambwiye ngo ikirokore nyishyire hasi, nangira kunywa Primus nanjye kubera ubuzima. Nanjye Bakambwira ngo narasereye. umva ujye wishyura inzu. Ewana, ariko nararaga amajoro, bro. None Ese wese ndibaza ko Esther wenda byarangiye nubwo kumwishyuza inzu adafite n'ubushobozi, aremera inzoga, Bamaga baguha amarinye. Akora n'ibidakorwa kugeza ubwo Iyo ubaye muri ghetto amenyera umurimo nk'abandi bose. Wowe umenye hashize ikingana iki kugira ngo wiyahure? Ndabizi ko ari Umva ukwiyahura. nkubwire. Njyewe igihe cyo kwishyura cyarageze, abo bakobwa baravuga ati: "Eh, turabona ko mukuru atamenyereye buno buzima, reka twishyure, azishyure ubutaha." Turahagarara ngo reka reka. Ariko aba ari ubyanga. Igo aravuga ngo umva, ndanabyibuka, ngo umva ngo ajye ahora aryamye ngo muri ubu buriri, ngo azi ko ngo akibana n'umugabo. Ngo nudashabuka ngo ugomba kwishyura, ngo ngewe ngo nimutayishyura ngo muzateranye ngo muyishyurire. Oya, ari Esther ubyanze. Wallah, ntabwo nakubeshya. Cyane. Mva nyine nkubwire, ubwo arangiye Esther abembera inkamba, baravuga ati: "Esther, ntabwo wakorohera mukuru wawe kubona ubuzima aribwo akibutangira." Ngo reka reka, ngo ajye yirwa aryamye hano, ngo yirwa asinzira se, ngo aracyayirwa n'umugabo. Ncana ku maso, bro, hita mbona yuko ikibuga Hanyuma ligne ya hose. mbere yahawe nande? Ni Esther cyangwa abo bakobwa? Nyine batangiye nyine kugira nyine, njyewe najyaga njya gusenga, uri kumva? Tangiye nyine tujya mu kabari. Ugasenga uri no mu kabari? Tukanywa. Hari igihe njyewe nagize nkajya njya kwisengera. Noneho uzi kubana n'abantu badasenga, arangije barambwira ngo ujye ukomeza ngo nyuma ngo wirukanke ngo urasenga, ngo nzandenga igihe cyo kwishyura inzu ntikigira. Ari Esther uguca intege? Babivuga. Oya, Noneho bakambwira Azi ngo utamugiraga impuhwe noneho cyangwa umuvandimwe. Noneho kubera njyewe Njyewe abakobwa, umva nkubwire, iyo wimenyereje abakobwa mugiye kubana muri geto, ukamumenyereza guhora aryamye abyuka agenda, ugomba kumwigisha agakora, bro, nawe akamenya ukuntu Ariko kwishyura ikibazo inzu. gukora ni uko mwamushuraga mu gukora Na ibikorwa. umva nanjye nkubwire, nanjye nyuma gutandukana na papa w'umwana, uri kumva, nayo njye nayo ndi umurokore, barambwira ngo mva uku kwezi ngo itariki niyo uzishyura inzu. Nanjye nazi ngo birava birajyayo, baranyigisha, nanjye yagombaga kuza Okay, nanjye ntacyo. kumwigisha. Ligne ya mbere wehawe nande y'amayeri? Y'amayeri. Ni Esther cyangwa abo bakobwa? Reka reka. Oya, nyine ubwo nyine twagiye mu kabari nyine, ni hari Afurigete. Sinibuka njyewe, urabizi ko nikiniraga Oya, izanjye. njye ndabizi. Njye naranagendaga nkanarara n'iyo ngiyo Hari nigendeye. umutipe kera nyine Si. twagiraga. Njyewe namaraga nk'iminsi baranambuze bano. Rataka mbaha amazina, wenda ari ukwitwa Nyamubunyurwa bigoye, nabize ngarame. Oya, mpana vuba nigendere, mpana vuba ngende, nabize ngarame. Iriya Nabize ngarame, amazina se ko numva yose atari meza? Oya, ariko birashoboka ko atari meza, ariko afite igisobanuro. Mpana vuba ngende, irindi ni bize ngarame. Ese urafata irihe? Njyewe amazina yari ayanjye bwa mbere yose. Yose mpana vuba ngende, nabize ngarame, intama Ngo ndayigura rero. Nabize ngarame. Bize ngarame. Bize ngarame. Iryawe tuguhiriye Imana. Njye nsubire. Mpana vuba ngende cyangwa se bize ngarame. Mana yanjye. Ubwo ni biza agaramye. Nirihe man? Mana vuba ngende. Mana vuba ngende. Yes. Ubwo ntabwo mbizi icyo bisa, ntabwo mbizi. Ese munsobanurire, mubwire mana vuba ngende icyo bivuze. Njyewe mana vuba ngende, bikore nyine nigendere, sibyo ra? Ubwo wenda ubwo uwo muntu yakwishyuye amafaranga, bikore wanyishyuye, bikore nigendere. Ba mana vuba ngende ni ba bantu batajya basaba imbabazi, wanakora ikosa akakubwira ati njyewe Kugira icyo watekereje nigendere. kirangize Bikore ngende. nigendere. Niba ari inkoni ebyiri zinkubite ntahe. Niba ari inkoni imwe, iyo nkweto nigendere. Oya, muri make icyo wapanze gikore, nta by'imbabazi ngusabye. Imana nigendere. Ushobora kuba washuwe n'umuntu w'umuturanyi, wowe ugasanga ni urugero wamubangamiye kandi koko uri mu ikosa, ahubwo ngo muhure umubwire uti ikosa ndaryemera, nakosheje, mbabarira, ukamwita oya, watekereje iki kuri njyewe? Ni ukuncisha amafaranga kugira iki? Okay, mana vuba ngende, ntabihutinda hano, shyira mu bikorwa igihano cyawe watekereje. We niwe mpana vuba ngende. Nuwabize ngara muramuzi ubwo. Bize ngara. Ntacyo nsubiza inyuma. Misemo neza noneho. Mpana vuba ngende nibyo wahisemo neza. Ese rero ni iki se ubwo? Ese Ngo rero ni yose? Ngo bize ngarame. Sha, njyewe ni byose. Cyangwa nibize wunamye? Sha, ni byose pe. Uri bize ngarame ukaba na mpana vuba ngende? Byose nyine. Urabeshya. Mana yanjye. Hanyuma iyo muri kumwe ubona ese urusha undi ubwenge ninde? Ndabumurusha. Nibyo Esther? Noneho buriya hari akantu Esther ngenda namurusha. Esther ntazi kwihangana. Nazo ugiye kuvuga ntazi kwigira. Ntazi kwihangana buriya. Kwihangana We gute? Ibintu bye bihita biza byiruka, ntazi gutekereza ngo abanze atekereze arebe iki kintu uko agomba kugitwara. We ubwo nyine ni uguhita agihurudukiraho, ubwo nimba ari uwo agiye kubwira nabi ni uguhita avugiraho. Ntazi kubanza ngo atuze, wenda amenye impamvu n'icyo agiye gukora. Oya, kandi njye ibyo ndabimurusha. Njye ntabwo nkunda guhubuka. Esther nyine ameze nk'umuntu ukunda guhubuka, uhita ufata nk'ijambo akaba yarivuga kandi ntamenye icyo iryo jambo rishobora ejo kubyara. Hanyuma se mu bwenge umurusha harimo no gutekereza, gukoresha ubwonko cyane ibyo Cyane hazaza? cyane, ndanatekereza bro. Wize amashuri angahe? Aya mashuri nayo pe. None dore ukuntu amurushaga ubwenge. Uretse Aya mashuri cumi na ntayo. kabiri kugabanya kane ni kangahe? Aya ntabyo nzi. Sure? Yes, aya winjyana ibyo byo kwiga pe. Urabeshya ariko. Wallahi ntiwinjyana muri ibyo. Ntiwaraza ngo umurusha ubwenge ubusa. Oya, Cyamurusha Oya, ubwenge. no Oya, mwene umva nkubwire. agenda afataga nkabanza Ubwenge nkandika murusha nkamuvuga ngo bwanga. genda ngo ujye gukosoza, bakamuha ze. Mwariganye? Noneho Ese akakushuka? Ukuntu yarambwiraga ngo genda ukosoze, ngo noneho ngo usigare nkwandikira, bamuha 0 bakaba ari njye bajya gukubita, nagera na ya kayi bakampa 0 twese, bakaba ari njye bajya gukubita. Uzi bose arakurushaga ubwenge. Cyangwa icyo yaramukundaga ari cheftaine mu kigo, naragendaga akanya umva yarampakiraga ikigo iyo nkirira. Okay, hanyuma se ko Esther bamuhimbye izina rya Kinyomoro, we ntazi n'urahabwa? Oya, Kinyomoro bari mwiteye mu igaraje. Bamunyomora? Ehe, yarahageze ngo ni Kinyomoro, ngo noneho ngo mwabonye Ikinyomoro ngo batuzaniye. Mu igaraje? Eh, yakoraga muri resitora. Ariko banamunyomora buriya. Noneho mu kabari hose ahita byuzura Kinyomoro. Eh, mu kabari Nawe hose. twari guhaye rero uri mpana vuba ngende. Oya. Bize ngarame se? Eh, ntacyo, ni no bya bindi bya Mwana mbere. vuba ngende. Eh, ntarebe. Okay, ntacyo nakugerageza ukoresha ubwonko, tureke tutazakubona bakabajya babona ngo Denise ni muntu ki, bafata bose uri agashashi kari gutwarwa n'umuyaga, nta bwenge na bukeya ufite, sibyo? Yego. 10 ukuramo kane ni kangahe? Ntabwo nabishobora. Koko? 10 gukuramo kane? Eh. Ibintu byo Mama, gukuba Dani si nakoresheje kuba ntabwo napfa kubimenya. Hano mama yaracuruzaga, yarahombye alimentation. Uretse acuruzaga ibiki? Cyangwa Yari afite acuruza amagambo? alimentation Cyakora. ariko niwe yumva niwe Oya, buriya wayimuye. phone njye mu mutwe ntabwo None se nabishobora. urimo kubaka, buri mufundi ari 2000, ukaba umunsi wakoresha abafundi batanu, wakwishyura amafaranga angahe? Ngo ari abaki? Uri nko kubaka ahantu, ukaba ufite abafundi batanu bagukoreye uwo munsi, ariko buri mufundi uramuhemba bibiri. Ni 10,000. Ni 10,000. Hanyuma 10 kugabanya gatanu ni kangahe? 10 kugabanya gatanu? Niki cyatuma ntagushimira Nyagasani, ko ari wowe nkesha? Ubwo koko sade nabona iki kintu koko gufata kangahe bikakunanira koko? None. Guterura Ntabwo njye ibintu byo gukunda. Ariko byo Denise yari umuswa no mu ishuri. Mbese Nta kibazo. ubu uri muri Kigali Yari umuswa. cyangwa Kigali niyo ikurimo? Oya, nyirimo, ntabwo ndemo. Nzaba ndora ni mwene Rugagasa. Cyane kabisa. Buri wese agira uwo arusha. Buri wese. Ariko 17 gukuramo kabiri ni kangahe? Kangahe? 17 gukuramo kabiri. Gukuramo kabiri, 16. 16, oya, umbwiye 17 gukuramo kabiri. 17. 17 gukuramo kabiri. 14. 15. 14. Ni 15 gahambira. Okay, 15 utonyeho kabiri ni kangahe, Denise? 17. 17 gukuramo kabiri ni kangahe? 15. Ambaye nguki? 15. Ni 17. 16. Gukuramo kabiri. 15. 14. Ikibazo cya nyuma rero maze Esther, kandi ukisuzuma utansubirishijemo, sibyo? 100 gukuramo rimwe ni kangahe? Ni 199. 199. 100 gukuramo rimwe, harasigara 199,000. Oya, hasigara Bengara. Uko 100 ukuramo na 99. 99. Wabaza amoko 199, y'udukingirizo ntiwayobera. Ewa, imbere cyane. Ese kuko muri Ubundi Kigali. ibindi mibare. Mwese tutaki. Ese ubundi bwo umuntu akwambiye wanabwirwa n'iki ko yakwambuye? Ese. Ubu nzovu 11 yaguhaye ubwenge n'iki ko ari 11? Ariko ubwo mu mafaranga urabona hari uwaba umuswa? Ngo iki? Mu mafaranga. Okay, ntacyo. Mu mafaranga 100,000 uko 3000 hasigara bingahe? Hasigara 97. Mu mafaranga babizi. Noneho Umuntu uyu se afite inkoko 100, gakuramo inkoko zirindwi, yasigarana inkoko zingahe? Dukuramo inkoko 100. Agakuramo inkoko zirindwi, yasigarana zingahe? Gasigarana 93. Si cyamubonye. Tuve mu nkoko noneho, sibyo? 14 gukuramo gatanu ni kangahe? 14 gukuramo gatanu, harasigara, oya, icyenda. Katurekere aho, nababonye bene Obedi rwose turabashimiye cyane. Byatumye tugaruka basi. Turakubiye.